Tubahaye ikaze mwebwe akomeje gukurikirwa Innovation Hub. Abakomeje kudukurikirana ko uyu munsi twaje gutangira gukora ku cyo twita amashanyarazi. Ahangaha urahabona ibikoresho bitandukanye, ariko ikintu cya mbere iyo ugiye gutangira gukora ibintu bijyanye na tekinike ugomba kubanza kumenya iki kintu. Tuba dufite icyo twita personal protective equipment. Izi ngizi zidufasha kugira ngo bitagira accident duhura nayo mu kazi, si uko ko bikuraho burundu ahubwo birayigabanya. Rero niyo mpamvu ubona ngomba gutangira nambaraga, nagaragaye nahereye kuri helmet. Iki ngiki kiturindira umutwe, nambaye izi glass, safety glass, nkaba nambaye na ga, nako nambaye na overcoat. Hanyuma rero mbahaye ikaze mwebwe abakomeje gukurikira ibiganiro byacu bigendanye n'ubumenyingiro muri rusange. So uyu munsi reka mbatembereza no ku bikoresho, urebe ibikoresho tubize kurangira niki tugiye gukora mu by'ukuri. Hano uri kubona mfite box yanjye irimo amavisi, kugira ngo hano biragaragara mfite amavisi tugiye turi bukoreshe tu joiningana ibikoresho. Hano mfite ikintu bita invisible niko bayita, ariko mu cyongereza tuyita circuit breaker. Iyi niyo ndi bukoresha uyu munsi. Urabona ifite pote, ni nk'ahari ebyiri zifatanye ariko ifite ibintu bibiri. Iri budufashe ni protection, ikindi ushobora gukupa cyangwa gukupura ya circuit yawe. Mfite tape measure, tape measure idufasha gupima ibikoresho iyo bita distance, kugira ngo turayizi. Ikindi kano kantu tukita lay, ngaka tukita lay cyangwa circuit breaker holder, niyo dushyiraho ya circuit breaker yacu. Mu kanya turaje tubibereke. Hanyuma hano dufite lamp holder. Iyi lamp holder nayo niyo dufungamo itara, tuyita socket mu gifaransa cyangwa tukayita lamp holder mu cyongereza. Dufite icyo twita appareil multimetre, kugira ngo twayikozeho mu biganiro byacu byabanje. Iyi ni appareil multimetre turi bukoresha dupima ya voltage cyangwa continuité. Hano dufite icyo twita junction wallbox. Wallbox ijyamo ya za switch turi bukoreshe. Hanyuma dufite junction box, kugira ngo hano nazo muri kuzibona. Izi junction box nazo nizo duhurizamo ibikoresho. Ni buwate, izi ni cover zazo, tukagira insinga turi bwifashishe. Urusinga tukunda kurukoresha kuri protection, murinda nkuba. Hanyuma tukaza kugira supply turi bucomeke muri supply, tujye gusupplyinga supply cable, tukagira insinga tugiye gukoresha. Ikindi reka mbereke kuri tools. Tools ni ingenzi rero. Izi tools nizo tugomba gukoresha mu gihe turi twubaka ino y'amashanyarazi, ino circuit yacu y'amashanyarazi. Reka tuyifungure turebe haba harimo iki. Muri kubibona ko ikintu cya mbere kirimo, dufitemo ipensi. Iyi ni ipensi cyangwa twita plier mu cyongereza. Tugasangamo ikindi kintu dukeneye, iyi niyo twita turnovis cyangwa tukayita screwdriver. Ni screwdriver, uraza ukayifungamo gutya iyo ushaka gukoresha aho twita kuri star, cyangwa ukayifungura iyo ushaka gukoresha ahari flat. This is combination or universal. Ushobora kuyikoresha gutya cyangwa ukayikoresha bitewe n'aho ushaka guys. Ikindi kintu dusangamo hano, turasangamo icyo twita electric cutting plier. Iyi cutting plier idufasha gukata insinga. Urabona ko ijya kumera nk'ipensi ariko idufasha gukata insinga. Ikindi kintu dusanzemo muri izi tools turi bwifashisha uyu munsi, dusanzemo ikintu twita electrician knife. Iki ni icyuma kidufasha kudedida insinga cyangwa gushishura insinga. Guys, uri kubona ko ni ibikoresho turi bukoreshe twifashisha nk'ama tools. Dore n'indi yayo uri kubona ko nabwiye ko turi bwestara iki rero. Turestara ama switch, this is single pole switch. Uri kubona ni ka kantu tujya twakirizaho amatara. Ushobora kudukurikira neza ukaza kureba uburyo turi bubikore. Hano rero turakora iyo twita ka switch kitwa single pole switch. Kaba gafite port imwe, ebyiri, ebwo ni input output. Aho mubona visi niho tugiye gucomeka insinga. Ibintu byoroshye gutya rero. Turaza gukenera na attache icyo twita cable clips, nizifata insinga. Ibintu rero tugiye kugenda n'urugendo. Ikindi kintu dufite aha ngaha, hano ku batekinisiye benshi ikintu murakizi. Iyi ni foreze
cyangwa iyo twita drill machine. Iyi foreze rero idufasha gufunga amavisi, cyangwa ukakwatsa ugafunga amavisi cyangwa ukayafungura bitewe n'icyo ushaka. Then nicyo turi bwifashishe rero. Hanyuma rero tugiye kugenda mbereke step by step, then uko turi bukoreshe iyi body twesitara. Thank you very much. Reka tugendane urugendo. Closing. Ikindi rero turi bukore ni inyundo turayikoresha, turaza kuyikoresha nayo mu gutera zino atashe, ubwo n'igihe twashyizeho insinga. Izi atashe rwose, okay. Ikintu cya mbere tujya gufunga ni iki? Turafunga iyi ray kuri body yacu ahantu tugiye kwesitara ya circuit breaker. Hano nababwiye ko dufitemo amavisi, turaza gukenera amavisi abiri at least, then na drill yacu kugira ngo tugire vuba. Wagakoresha heteronovisi ariko drill igira vuba cyane, ubwo turaza kureba uburyo ki biraza kutwihutira. Uza ukayifungaho witonze ukoresheje drill, then ugomba kubifunga biringaniye neza, gafata irindi visi naryo ukarifunga kundi mwenge kugira ngo yaraye yawe ize kuba ifashe neza. Then wamara kubikora, ikironi ikindi kintu tugiye gushyiraho, uraza ugafungaho ya circuit breaker yawe ikaba ifashe neza, ifashe ku buryo ucishamo za nsinga zawe neza. Then ikindi kintu banza gufunga, uraza junction box yanjye ndashaka kuyifungira hano kugira nze kumanura insinga ahangaha zenshyireho rya tara mu buryo muraza kureba. Amavisi rero aradufasha koroshya akazi kuruta ko wakoresha imisumari nayo wayikoresha nta kibazo, ariko ikintu cya mbere umenya ni uko iyo ufite amavisi, ufite drill, ibintu birihuta. Drill yihutisha akazi guys. Ugafunga neza ya wallbox yawe ureba ko iringaniye imeze neza. Iyo ufite ya nivo ushobora kucekinga ko iraza kuba imeze neza. Ikindi kintu tugiye gufunga, iyi ngiyi tuyita wallbox, nijyamo switch, reka tuyifungire nk'ahangaha kugira ngo bize kuba bisa neza. Naho turakoresha ya drill yacu, then ubwo tugomba kuba turi kugendana twese. Mbashaka kumenya uko amashanyarazi akorwa, ibintu ni byiza cyane. Mwebwe azakomeza kudukurikira kuri channel, muzagenda mutubona tubafasha, zarushaho kubafasha muri byose mu bumenyi ngiro, kuko ahangaha ushobora kwigira ibintu byinshi cyane. Dukora kuri topic zitandukanye ariko zigendanye na tekinike. Uyu munsi rero turi kubereka uburyo gukora amashanyarazi. Hano rero nta kindi kintu turi bufixinge, iyi wallbox, iyi junction box, tukafunga n'iyi wallbox. Dufite circuit breaker yacu, hanyuma tugiye kwesitara itara rimwe, turebe turabikora gute. Tuzi ko insinga twaziberetse hano, turakoresha urusinga rwacu rw'umukara, kugira ngo turaza kurukoresha nk'icyo twita minus ya nitro, then hanyuma dukoresha n'urunguru rundi rw'umutuku
ikintu cya mbere rero turaza dufate urusinga turucishemo hano tuze tugeze muri junction box yacu. Ugomba kubanza ukaba wamenya se harareshya na kangahe kugira ngo umenye urusinga uri bupimi uri bukate. At least 20 ukatisha za nsinga zawe ukaza ukazikata, then tuze kubona ukuntu tuza kuziteranya. Then hano ikindi kintu ushobora gukoresha, ushobora kuza ugakoresha kano kantu ushishura urusinga rwawe kugira ngo ruze kuba rumeze neza, rugera muri reka akangaka ka hano hino tuze kugakoresha nk'iyo twita nka faze, then ugafata screwdriver nayo ukafungamo rwa rusinga rwawe neza, ukarufungamo neza. Ikindi kintu ugomba kumenya nuko izi circuit breaker ugomba kuyifungamo neza igafata kugira ngo nuza gufungamo za nsinga zawe bitaza kugenda bivamo. Ukafunga neza ugakomeza, then insinga zawe ukaza ukazizana muri ya junction box yawe nta gihunga, ntacyo wikanga. Ikindi ugomba gukora ibintu bisa neza ku buryo ushobora kuza ugateraho ya atashe yawe insinga zawe zifashe. Tugenda na step by step kugira ngo buri wese abe yakora ino installation ku buryo bumworoheye. Hanyuma hano hari iyo twita atashe, uraza ugafixinga za nsinga zawe ukazifatisha kugira ngo zize kuba zimeze neza, ugatera n'inyundo guys, utera neza ku buryo biza kuba bifashe byose neza, bifashe bikaba bisa neza. Atera na atashe ubona ko bisa neza guys, ukaza ukazishyira muri ya junction box yawe, ukongera ugafata ku rundi rusinga uru rutukura. Rero ukurikira iki kintu, urusinga ruzamo hano buri gihe ni phase. Rwanda turafata urusinga ruvuye kuri phase ariyo twita place, ruze rujye muri switch. Icyo tuba tugiye gukora ni iki, ni ukugira ngo tubashe kuza gukontorora rya tara ryacu dukoresheje ya switch yacu. Then naho ushobora kuza ukafatira mesure ukareba, then naho ndabona ushobora gukoresha 20, ukaza ukaba wapima urusinga rwawe, then ukaba kugira ngo ruze kubona uko ugakata witonze. Ubwo dukoresha umutuku kugira ngo kuko ni phase, then ukaza ukarucisha muri ya wall box, ukaruzana muri ya junction, ubundi ukaza ugafungamo switch yawe. Ya switch yawe uyifungamo neza. Ifungamo gute? Aje mbibereke. Abanza ugategura rwa rusinga karushishura kuko ruri bwinjire muri switch, karutegura neza, ugakoresha ni pence ukahagorora. Uburyo tubikora rero ni uburyo bworoshye cyane ku buryo buri muntu wese hano ari bubyikorere. Kambere ku kuntu dufungamo iyi switch muri izi nsinga, kuko hano biradushobokera kuzishyiramo kuko nta muriro, ushobora kuza ugafungamo switch yawe witonze. Ngiyi single pole switch. Hano urabona ifite utuntu tubiri, ureba neza ahantu uri bufunge aya magambo adacuritse, ukaza kuba ari kuyifata, then ugafata screwdriver ugafungura kano kavisi, ugafungura n'aka ngaka, ubundi ugafata urusinga rwawe rwa mbere uraza kugira nka input,
ukarufungamo mu kavisi wafunguye k'akavisi ka mbere, ukarufungamo neza, ubundi ukumva ko rugize gute, rufashe. Then ukaza ugafunga no mu rwa kabiri rwa rusinga, naho ugafunga mu kavisi ka kabiri, then naho ugafunga neza cyane, ukumva ko za nsinga zawe zifashe, urangiza ukazigorora. Hano mu ubu buryo ni ukuvuga ngo urabona ko switch yanjye mumaze kugeramo insinga. Uraza hano, kubera ko ndi kubibereka kuri board, uburyo iyo ari mu nzu isanzwe ho ugiye kwestara, ubanza gucishamo insinga, ibikoresho ukabishyiramo nyuma, ho kubera ko haba ari hanini, haba ari harehare. Hano rero kugira ngo mbibigishe neza cyangwa mbibereke neza, dukoresha udusinga tugufiya, niyo mpamvu biba byoroshye. Hano rero insinga zanjye urabona ko zageze muri junction box. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri iyo ugiye gufunga uru rusinga, hano ushobora kuza ukabanza ukayifikisinga, ukayitayitinga neza nta kibazo, kugira ngo kaze kuba gafashemo. Gerageza kumva ko yagezeyo, just ufunga witonze, kumva ko yagezeyo, yafashe. Yego, ubundi uru rusinga ruvuye kuri source ruraza rukinjira muri ya switch rugasohoka. Mbese kugira ngo uzajye uzimya umuriro, uhagarare niwatsa wake. Iyi rero urabona ni ya netere yacu. Hanyuma ngiye kuza ahita nshyiraho iki, nshyiraho rya tara ryanjye. Rya tara ryanjye turaza gukoresha iyi soki, naho ifite insinga ebyiri, ahajya umukara n'ahajya umutuku. Ku nsinga zacu twakoresheje uri kubona ko ahangaha hajyaho faze, ahandi hakajyaho netere. Itara ryatswa na faze na netere, ubwo ni positive na negative ku batabyumva neza, ariko ngira ngo uyu munsi ntibizongera kugucanga. Hano naho tugiye gufata insinga zacu, insinga zacu z'umukara, ubwo twita umukara, naho dushobora kuza tukaba twapima ese urashaka itara ryawe riraza kuba riri he. Ahangaha ndaza kuba riri muri 20, then kuri 20. Ubwo ndakata urusinga rureshya na 40 kugira ngo ruze kugeramo, ukareba neza ko twabonye ko ari umutuku, n'umukara biraza kuba birimo. Guys, ngira ngo murakurikiye neza ko ibi bintu byoroshye neza, byoroshye muri ubu buryo. Ukaza ugafunga, ndaje mbere ukuntu dufungira itara, barimo utuntu tubiri, harimo dutatu, nabwo tuzayakoraho bereke uburyo ki ibi bintu biba byoroshye. Hano insinga zanjye nako nzishishuriye rimwe, hanyuma uraza ufate isoki yawe. Uburyo bw'ubu bwoko bisaba gufata kano gasinga ukaza ukagafungiraho hano na hano, ukagafungiraho hano. Rero ndagira ngo mbereke byihuse, ukoresheje ipensi yawe ushobora kuza ukakagonda kugira ngo uru rusinga ruze kuba rumeze neza, rufashe ku buryo rutagutenguha ngo ruvemo. Rugonderaho neza, ni positive na negative cyangwa twita phase na netere. Agonderaho neza, hano ko biroroshye rwose, biroroshye, buri wese ashobora kubikora. Ukabikora witonze kugira utangiza ibikoresho. Ibikoresho birahenda. Okay, hano rero ugahita ufata tronovis cyangwa screwdriver. Hano nari naberetse ko urabona ko amavisi yanjye ni flat, ushobora kuza nkahindura, afungisha ya flat yanjye kuko ya soki ni ya flat. Ugafunga rwa rusinga rugafata, na hano ugafunga rwa rusinga rugafata neza cyane, ugafata. Then ukagorora insinga zawe witonze, ukazigorora, ukaza ugashyiraho iki, ugashyiraho ka gafuniko. Aka gafuniko rero gaca hano inyuma kuri za nsinga zawe, cyangwa ukakabanzamo yari urusinga rurerure,
ukaza ukagira gute ugafunga soki yawe. Buri soki usibye wenda izijyamo insinga eshatu haba harimo icyo twita umurinda nkuba, ubundi ukagafunga witonze bitewe n'insinga zawe ko wari wabikoze, ukazishyiraho neza kugira ngo kava cyangwa agapfundikizo gahisha hano. Burya ni uko babikora, biroroshye, natwe tugomba kujya tubyikorera. Mpamvu twashimye kubikora tukabibereka mu rurimi rw'ikinyarwanda kugira ngo buri wese abe yabikora. Kagafunga kakagerayo witonze ku buryo katangiza za nsinga. Then aho tugiye kurushyira rero ni ukuvuga ngo iri tara ryacu uraza ukarishyiraho witonze, then ku buryo nta kindi kintu ngiye gukora aha ngaha, ngiye kuza ndebe ese ruraba ruri hehe. Ni ukuvuga ngo itara ryanjye ndashaka kuza kurikwereka rireba hano. Ubu buryo rero buroroshye cyane. Iyi boti niyo dukoresha kugira ngo tubiberekereho, ubundi nawe ushaka kugenda ukahita ubikora mu nzu iyo ari yo yose. Amashanyarazi rero ni bimwe mu bintu by'ingenzi dukenera mu buzima bwacu bwa buri munsi, bitewe noneho n'aho isi igeze bigendanye na tekinoloji. Mu by'ukuri amashanyarazi tuyakoresha buri munsi, rero niyo mpamvu byibuze tuzajya tunasobanura n'ibikoresho by'amashanyarazi bitandukanye kugira ngo abantu bagireho umucyo mu by'ukuri, ukagorora urusinga rwawe ku buryo aha ngaha haza harimo ahantu hose ubendinze urusinga hagomba kuba harimo right angle cyangwa dogere 90. Uragerageza bigomba kuba bisa neza guys, then ugakomeza gutwara urusinga rwawe kugira ngo bize kuba bisa neza aho wari warutwariye, then ugakomeza na tashe zawe ukazitera witonze, ukaziteye mu kavuyo. Hagati ya tashe imwe n'indi ushobora gusigamo 15 kaba gahagije iyo ari kuri board, yari mu nzu isanzweho. Ushobora kuba wabikora bitewe n'uburebure ufite bw'urusinga cyangwa design wateguye. Just ugatera tashe ubona ko tashe zawe ziba zimaze kugeraho. Just ikindi tugiye gukora rero, mukurikire neza kugira ngo ibi bintu bibe bigaragara neza. Ni ukuvuga ngo tugiye kuza dukore connection. Hano hantu uri kubona insinga zacu, dufite insinga hari ebyiri ziri buturuke muri supply, muri circuit breaker, hanyuma iyi ni netere mubona isa umukara. Hanyuma urunguru kugira ngo rwa rusinga tuze kurukontorora, turaza tukahita turuhuza neza n'urumanuka rugiye muri ya switch yacu. Hanyuma urusohotse muri switch hashobora kubikora gutya nta kibazo. Urunguru ruraza kuba ruhura n'uru, hanyuma urunguru narwo ruze kuba ruhura n'urujya kubita. Ni ukuvuga ngo dukontorora umuriro uturutse kuri source, tukaza twazimya tukabubuza kugera ku itara, twakatsa tukageraho. Then ubwo turahuza insinga, duhuze n'izi, duhita duha rya tara ryacu icyo twita netere. Guys, twagiye rero, ibi bintu biroroshye. Uraza ukarushishura mbere na mbere. Urumva ikintu ukeneye gutunga bwa mbere nimba ukora amashanyarazi, hagomba kubanza gushishura za nsinga zawe, then wanashaka iyi ngiyi ukahita ugira gute uyiteranya neza, kundi kuntu ufunga urusinga rwawe neza, ukaruteranya. Umara kuruteranya ukaza ugashishura output,
narwo ukarushishura ukareba ko rureshya n'itara ryawe, narwo ukarushishura witonze, then narwo ukahita uza ukaruteranya guys, witonze, uruteranya witonze kugira ngo hataza kubamo ereri cyangwa era. Hanyuma urabona igisigaye n'iki, hano nshobora gucana umuriro ugatambuka uvuye kuri supply ukagera ku itara, hano ukaza ugashyiraho na netere yawe, urabanza kuzigabanya kugira ngo zijyemo neza, then nabwo ukaza ukarushishura witonze, n'urunguru ukarushishura witonze, then ukahita uza ukazifunganya nazo neza cyane. Iri tara niryo rya mbere mbigishije abantu mudukurikira, murebe ukuntu byoroshye. Then urabona ko ahangaha tugiye gushyiraho scotch, kugira ngo iri tara ryacu rize kuba rimeze neza cyane. Rero ubundi ikindi kintu udashobora kwirengagiza, ushobora kuza ugapima icyo twita continuity kugira ngo wumve ko ibintu byawe bikora neza mbere yo gushyiraho scotch. Hanyuma uraza watsa appareil yawe ize ijye muri 0, then uze setting aho twita muri continuity. Dore ngaha urabona ko nihiri, uyu mugozi ugomba kuba uri kuri black cyangwa common, uyu w'ubururu ugomba kuba uri kuri ohms cyangwa volt. Ibintu twarabyigishije, mujye hasi muri video murebe video twigishije ukuntu bituma continuity, hanyuma ukaza ugakozaho kumva ko kavuga. Hanyuma tugiye kuba dupima turebe ese ubwo ndakoza hehe, ndakoza ahangaha aho umuriro uturuka, inze nkoze no ku rusinga rujya ku itara, ninkanda bikavuga ubwo ndahita menya ko wa muriro wanjye ushobora kugira gute gutambuka, ugacana ukazaho, urumva ko biravuga neza. Wa muriro ushobora kuza gutambuka nazimya bikavamo. Ubu niko ushaka gupima continuity, banga urusinga rurafatanye rurava kuri circuit breaker ukaza rugacamo hano, ushobora kuzimya cyangwa ukatsa. Ubwo ufatiye naha ushobora kubyumva kuko ntarashyiraho scotch, urumva ko nabyo biri kuvuga. Then na netere yawe ukareba ko iza igakomeza mu itara nta kibazo. Ubundi buryo ushaka kuza ugapima no muri soki, nta kibazo tuzagenda tubireba. Hano rero nizeye ko ibintu byanjye bikora neza, maze gupima, maze kugira gute, ngiye gushyiraho scotch ubundi nshyire mu itara ryanjye. Itara rero dore ngiri ndarifite ahangaha, bivuga ngo ni itara ryandi tumenyereye mu nzu, iri ni ryo tara ryanjye. Then ukabanza ukaza ukarifungamo witonze, uko niko dufungamo itara ryacu. Then tuze dushyireho cover, dushyireho scotch, nitumara gushyiraho scotch dushyireho cover, then dushyireho umuriro turebe ko ibintu byacu byaka. Hanyuma rero ahangaha niho tugiye gushyiramo iyi scotch yacu, uraza ukayishyiraho witonze guys. Mbere yo gushyiraho umuriro, scotch ni ingenzi, scotch yacu ni ingenzi neza. Ukaza ugashyiraho scotch ahantu hose urusinga muri junction box, step by step guys. Amashanyarazi ugomba kuyakora neza witonze, ukakuza scotch yawe ukanayikata ukayishyiraho neza witonze kugira ngo bitaguteza accident. Ukabikora neza guys. Hari umuriro wambara gloves kugira ngo ugabanye risk, hanyuma ukaba wakata ukabikora gutya. No kuri netere ugashyiraho ya scotch yawe, kuri netere hose, then ukaza ugashyiraho hose scotch witonze. Ubu buryo rwose abantu komeza kudukurikira muzagenda mwiga ibintu byinshi. Please, hano hantu iyo turangije gushyiraho scotch yacu bikora neza ku buryo bitafatana, then ukaza ugafata icyo twita cover ya boîte yawe, ukaza ugafata vis ahangaho dufungisha teronovis, ukaza ukareba ahangaha, ni ukuvuga ngo ukamakinga sure ko ugiye gupfundikira ya cover
yawe na turnovisi wabikora nta kibazo. Ugafunga ya cover yawe like this, amavisi yose akajyamo kugira ngo bibe bikomeye neza. Guys, amashanyarazi ubu nibwo dutangiye kujya twayasobanukirwa noneho. Muri kumwe na Rwanda Innovation Hub, niyo igiye kujya ibagezaho ama exercises atandukanye cyangwa uburyo ushaka kwihugura ukamenya amashanyarazi. Guys, mbabikiye ibanga hano aya matara ushobora kuza ukakoresha iki, ukayacanisha ibindi bintu ntago mbivuze none nzabivuga. Guys, thank you very much. Nikwango rero ikibura ni iki, nabwiye ko mfite wa mugozi wanje wa supply. Uyu mugozi niwo ngiye gukoresha kugira ngo testing ya mashanyarazi yanjye ko akora neza cyane. Guys, ufite ikibazo cyangwa igitekerezo, izindi topic twazabakoreraho, ushobora kujya muri comment ukatwandikira. Hano rero uraza ukareba neza ko urusinga rwawe rumize neza, banakoresheje umukara n'umutuku. Babikora neza witonze nta gihunga. Tugiye kureba ko ryatara ryacu twesitaye ese riraka cyangwa ntago ryaka. Riraka cyangwa ntago ryaka. Ariko uko twabikoze ngo twabikoze mu buryo bwiza cyane, bwiza nk'abatekinisiye as an expert. Rero uraza ukajya hano hejuru, mwabonye ko hari izindi port either nshobora gucisha mu body yanjye kugira ngo bize kuba biri stable. Bigiye gusupplyinga ndebe ko bifite ryatara ryanjye riri bwaka. Ureba hari umutuku ukashyira umutuku, warangiza ugafunga ya circuit breaker yawe kumva ko ikomeye, ukaza ukanafunga ya black yawe nawe ukayishyira muri ya nayo. Guys, iyi ni supply, ushobora kuza ukayikuraho nta kibazo. Then hano mfite umuriro, mwayibonye ngo nahoze nkoresha drill. Uyu muriro rero ushaka kuwuzana hano kuri table kugira ngo tuze gucomeka, turebe neza ko bikora. Guys, this is hano ugomba gucomeka ukupye, ikindi ugacomeka wa muriro wawe. Bimaze gucomeka, ikintu cya mbere hita ujya gukora ni iki, ni ukureba ko wa muriro wawe wose wizeye ari wo wageze. Urasuka setting voltage twagishiye gupima. Iyi ni voltage AC from the source. Hano rero uraza ugashyira muri 750 AC voltage, ubwo ukayireka kuri voltage na negative. Hanyuma turebe ko umuriro wacu uri kuhagera. Guys, 252 just single phase full. Hanyuma tugiye gukupura, ukaza utonze ukabanza ukambara iki ya gloves yawe. Wamara kuyambara ukaza muri circuit witonze ukazamura uki. Do you see? Hano bivuze ngo switch yanjye yari imeze gute? Yari yakije. Hanyuma ahangaha urana ko itara ryanjye nshobora kuza harikanda harizimya nkongera nkaryatsa. Hano iyo kupye twavuze ko visible ifite ibintu bibiri, ushobora kuza urabona ko nakupye, ntabwo umuriro wawe ushobora kuza ngo utambuke mu gihe wakupye. Iyi ni circuit breaker junction box. This is the switch single port. This is the lamp holder, conductors, and the cable clips and the screws. Those are the material I have used. According to this circuit, when we trip on the circuit breaker, the current will pass from the source and then pass into the switch. And when you switch on the switch, our lamp will produce light. Thank you very much, guys. Birashoboka ku mashanyarazi nawe wayiga. Dukurikire kandi hasi kuri subscribe ubundi ujye kubona video zacu. Thank you very much.